bareke bagende kivunje bareke bagende nibagera kuri Yorodani azambuke ntware gusa haleluya ndakunda kumanya pastor atukana nari hariye gukora icya none utumye ngikora ubusinzoga n'iritabi kubikoresha byo si icya icyaha nayo ubusinzoga karinzigo yo kugira ngo nzingure ubukene akagatabi ku imana ni yanakamara kuko ubona kanwe na kanza amahoro mu rugo ubusa amahoro watanze nukuzirikira mama ye hariya kuri papa kereka ikibi nuko nkwanza bya kimbabaza n'ukuntu aba pastor benshi n'abadiakoni baza gusengera hano bazi nguru umuntu mwamuntu ahubwo mushyira kajori akaza gutahariya kangora gukupa mama wagiye umwa gakiro papa asa gakiro ngomba kumuha kurenza karana ka reka magoke nka mushi mama umeze ute umeze ute yana wamba bari kamambura kuri uyu murungu akosa tabi asa muhambure gu uba hantu maze byumweru binye ari hurira ari hunyara ubu nta guri yakira ngo wafate nko mu rugo ahubwo reka nigendere w'intera gahinda mama papa zakwi Alo pas. Alo, a tu ni paste. Mazite. Ah. Imuruko sikone nje hafi ya ngumsu. Ndimuruko. Ndimuruko kabisa. Ndimana sikoma ka bibiliya sha. Turavuga na mukanya. Surambaje. Akwanze bibili uri gusoma iryoshye. Byihore. Ari mukigishwa cyengetse. Akomera risaki kuri mu pate gutu mwana kumwereza gari tayinda inkoko nawe wagendanaga gakingirizo muri bibiri pate je gari ga kera mwana kuko ari kivuga koko katurebe kunako kigenda rose none ndetse ko anga kuma bibiri yashawe ari ijambo ry'Imana ririmo Yesu ako sha warandakijijwe byo mbere wagendanaga kamwe none usigaye ugenda nipakisha muri batayo muri kanga havuga ngo kwirinda bito kwivura ubwo rero aho gushyuka uzarangora aha ahubwo naragusuhuzaga kankomeze ntacyo wibitse igihe akira umutungo wawe nyaruka sha utararangiza amande ahubwo sha reka njye kureba mama wawe sha ako se papa utarajya kureba mama ibirwa ntidutse mbifite kandi rero wari ubifite bifashe gute utabigira se n'urumwana wa pasiteri izo ni imbaraga za pasiteri izo tuzita power wagira ngo asange ndi kumwe inzoga n'itabi wabinyweye ari wowe mwana wanjye nibyo ugiye hurugo rwo kunywa inzoga n'itabi mureko mbere na mbere mbanje kukwifuriza igitondo cyiza ariko hagati aho ndagira ngo tuganire ku by'urugo rwacu haleluya yesu ariko ubu wa moyi gituma unyiza kuri uyu mugozi koko iyo se madena n'ugura amenye icyo uzira nese wagize ikindi cy'umwe ukeka kaka kanya naba nibagiye ibyo wankore ubu se ko ndeze ku buyobozi ngo nkoreshe ibiyobyabwenge bakanakira imyaka ibiri iyo myaka ibiri rero nawe niyo uzamara kuri iki gihe ngo ndakurushye papa ureka kuyimura nzakora ukuntu ugerageza mama papa ngiye kugutanga mu buyobozi ugerageza uravuga iki mwana we ndavuga ko ufata mama ye nabi kandi aba no ku mugozi mwana wanjye rero mbere yo kujya ku buyobozi banza ubaze so impamvu yaziritse ni iyihe yimi umugore abere mu guhana iyo yakoze iki ikosa ahanwa nkande hano nk'umuntu wakoze ikosa wese si turi muri vision nta mugore wemerewe guhanwa gusa ahubwo mwana wanjye inama ni iyo ngiyo umugore wawe nawe ukakunanira ushyira ku kiziriko azaruha atungana ariko papa wibuka kuri pasiteri back ntabwo kuba pasiteri ni nde wakubwiye ko bikubujije guhana umugore wawe wishakiye mwarasezeranye imbere y'amategeko uramuhana kuba pasiteri ntabwo bivuze kutamuhana yose pasiteri mu gusezerana hari harimo ibintu by'inkoni no kuzirikwa ku giti kwa mwana we njye ndimo ndaburana nawe papa ngendagi ngiye kuzana ubuyobozi hano turahageze muze murebe ukuntu mama yenda gupfira hano ku kiziriko hejuru ya papa Oh shit. Wose pasta, kumwana atubiye kumiranye nabe n'umugore wawe. Ande umeze neza. Mwana wagerega n'umutsatsi. Ibiramba. Kumwe bibi n'amwe mutazi kumwana wagi. Afite ikibazo cy'ubumuga bwo mu kwa mu mutwe.
byaje gwe ni mpamvu aje kubariye ahubwo se mwambabariye mukamufasha koko tukamuzirika Ubu pasteri ngiye kukomereza muri gereza.